Jumbo Gospel TV Show. Umwanya w'indirimbo zihimbaza Imana, amakuru ya gospel ari kuvugwa atandukanye buri munsi, n'ibindi byose byerekeranye n'Imana mu Rwanda, mu karere no mu mahanga. Ibiterane, ibitaramo, amawa, ibirori n'andi ma events atandukanye ya gospel. Tuzajya tureba uko yari yifashe n'uduce twayagaragayemo umunsi ku munsi. Muri kino kiganiro uzajya ukurikirana nareba indirimbo eshanu zikunzwe zasohotse vuba kandi zigezweho. Ese ushaka kumenya uduce twabaye muri gospel? Ese ushaka gufata umwanya wo gusenga no kumva ijambo ry'Imana? Ibi byose ni muri kino kiganiro aho tuzajya tunabategurira amarushanwa atandukanye abatsinze tukabahemba. Jumbo Gospel TV Show ni ikiganiro muzajya murira kuri Family TV buri ku wa gatatu nijoro saa mbiri kugera saa tatu, no ku cyumweru kuva saa kumi n'ebyiri za mu gitondo kugera saa mbiri. Kino kiganiro muri kumwe na Patrick Nyamibwa. God bless you. I love you all. I'll see you. Oh, they tell me I forgot something. Ooh, sorry, sorry, Bazalwane. I forgot. Ooh, Ninkole. Wahamanati. Oh, Wahamanati.